Hello guys, uyu munsi twagarutse rero ku yindi video, uyu munsi aho turi bugaruke mu buryo wakwapudetinga telefone yawe, ukinjizamo ibishya, ni ukuvuga ngo rero nta kundi turatangira, reka dutangire kuri settings, urinjiramo, iyi ngiyi tugiye kwapudetinga ni Infinix Hot 9 Player, nk'uko uyibona rero ngiye kuyapudetinga, ushobora kubanza ukareba ibiyigize, ifite rame ya jigabayiti ebyiri, ikagira rome ya jigabayiti 32, ikagira na front camera, ubwo ni kamera y'imbere, ifite M8, ubwo ni megapixel 8, ikagira na kamera y'inyuma ifite megapixel 13, ikagira na CPU ifite 2.0, ikagira na batiri ifite 6000 miliampere. Noneho rero sayizi yayo ikagira sayizi ya 720 ku 1640, ubwo tuvuze 720 ku 1640, tuba dushatse kuvuga resolution yayo, uburyo hejuru ingana mu butambike no mu buhagarike. Ku bazi ibintu bya design byo barabyumva cyane, ushaka nko gukora ka background ko gusevingamo ushobora gukoresha izi size, byahita byoroha cyane, tugakurikizaho icyo twita Android version, ni 10, urabibona, dukurikiyeho hano kuri e-warranty card. Aha rero ni uburyo bwo kureba niba telefone yawe ikiri muri garanti, niba rero urabona ngo e-warranty card for the phone has been activated, bivuze ngo iyi telefone iracyafite rwose ubuzima kuko iracyari muri garanti. Modeli yayo rero ni Infinix X680. Twamanutse rero twari tugiye kwapudetinga telefone yacu, n'ahandi rero uraza hano kuri system, ubundi ujya handitse ngo system update, urahita ubona local update and online update, uzaca hano kuri online update, ubundi ukore continue. Ushaka gukoresha wifi ushobora gukora go to settings. Ahangaha rero urabona ko twe twatangiye no kuyapudetinga ariko arahagaze, nta kindi rero ukanda hano, urabona ko itangiye kugenda, ahangaha iri kuyapudetinga rero irarangiza. Iyo isoje bahita bakubwira ko telefone yawe igiye kwiresitatinga. Iyo rero yiresitatinze urayihorera, irizimya ikongera ikaniyatsa. Iyo wasoje ntabwo uhita ufunga interineti uyirekeraho kugeza igihe baza kuguhera akamesaje muri sikirini kakubwira ko telefone yawe yarangije kuba apudeti. Murakoze rero kubana natwe, tuzajya dukomeza kubagezaho n'izindi nyigisho zigiye zikurikiye, mukaba mwari kumwe na Gutubwo. I love you so much. Thank you.